Dr. B Theory murangira imfura cyane umugabo ukora kazi mu buryo butangaje ura mugabo nawe twamuhere bagira ngo ni wo twohererejwe n'uwiteka umugabo ukora kazi akagakora no bushishozi agakora kazi kugi ura mugabo kuva namumenya namubona namubona uko akora narumiwe uriya mugabo sinzi niba ndashya naryama ni umugabo ukora kazi mu buryo buhambaye Fata kumavuta ari mu bantu bamaze igihe kinini mu itangazamakuru yakoze ku bitangazamakuru bitandukanye gerageza gukoresha social media n'ibindi yaba ari YouTube yaba ari Instagram n'izindi platforms zitandukanye kuri Twitter ndumva ntarabubonaho cyane ntago nigeze mverifye ariko ni izina rizwi mu Rwanda bose bari guseka bati Fata kumavuta bagiye kugenda muhereze muri ari musenyi RMC Rwanda Media Commission hagiye kugenda RMC baragenda mu bugire bamurekure nuko ntabwo nifuza ko fata kumavuta afungwa ntabwo afite umuryango atunze yo niyo mpamvu ni nagereza itakitwa gereza bayisigororero ni gororero harya ubu ngubu ni ukugorora niba umuntu kugororwa ntabwo ntekereza ko kumugorora ari uku mu jugunya yo akagenda kicara hari arya imitsi ya leta arya imisoro y'abaturage n'ahantu ari amasaha ntekereza ko ari umuntu wumva yakaba yagororwa akava hariya cyangwa akagororwa kuko ntabwo kugororwa n'ubundi nta giti babakubita nta mirimo simvura gifungo babakoresha ni ukujya kurya imisoro y'abaturage ari ukumva icyo dusaba nanasabye nejo muri muri space nakoze nubwo nayikoranye uburakari turasaba hahagarikwe kwibasira imiryango y'abantu nta muryango n'umwe utagira privacy ntabwo iyo wamaze kwinjira mu muryango ukagenda ukarenga kuri The Ben ukinjira kuri Mugisha Benjamin ukagenda ukagera no ku mudamu ukamubaza impamvu adatwite ese kambazi ikintu kimwe mbere yuko kamera ibizamukanye ngarukeho uza kutugira inama ndashaka kubaza ko abantu bagira ibibazo iyo winjiye muri raporo sexuelle y'undi muntu ukamenya niba ataratwite niba ataramuteye inda uyu mwana w'umukobwa aramuza afite ikibazo ntibyamusubira no kwiyahura mbere y'uko umuntu asohora amagambo agakoresha amagambo akakaye kuriya mwe mutumva urinde ushobora kugira naho winjira mu buriri bw'umuntu ukamenya niba umuntu atatewe inda niba bitari ukwibasira ni byinshi niyo byatumye nkorera space ntabwo space abantu bavuga ngo godfather ntabwo space ariyo yatumye dufata ku mavuta afungwa fata ku mavuta yahamagajwe nk'umuntu wakurikiranye ntabwo dufite ijisho kurusha iry'inzego my friend nabibabwiye kambisubiremo mbere yuko uyu mugabo atubwira uko bigenda nta hantu akaboko k'ubutabera katagera akaboko k'ubutabera ni karekare ku buryo kagera no ku muntu utakiri mu buzima bakamukatira yarapfuye atakiri muri twe bivuze ko nta hantu akaboko k'ubutabera katagera baburanye umuntu utakiriho wakoze ibyaha bakamukatira yaciyeho so akaboko k'ubutabera ntaho katagera nobody special mu gitondo twakoze space mu kanya tugaragaza turi abantu bahawe imbabazi n'abantu bari abambere bakomeye mu gihugu gasana uramupapa yafite sata zimezite cyangwa afite profile imezite ariko ntabwo ryari isumye kugira ngo nta muntu hejuru y'amategeko so ngaruka gato yandashaka gukoza ababye ibi ngibi ni ibisanzwe navuga ko abantu bihisha mu mwanya w'itangazamakuru wa kira kintu cya RMC ni RMC zo kumfasha ntabwo nshaka no gucyumba kuko hari ibintu bikora nkumagiye n'umutwe urandiye kiriya kintu abantu bakihishamo bakumva ko bafite umwamvuri ubarengera bakaza bakinjira bakaza bagakora ibigize ibyaha cyangwa bagakora sempure ndibide twebwe rubanda rugufi tudafite ayo makarita y'itangazamakuru tudafite RMC ituburanira harya ibi byaha biba byakorewe muri rubanda bigakorerwa umuntu umwe babiri batatu mbere yuko uvuga ndashaka wumve kano kantu aho umuntu yinjira muri VIP y'abana akababwira ko
ntabwo bakabaye bagira ikintu bavuga muri societe kuko n'imiryango yabo ndashaka umve hano TV izerekanira ko ikubitira ikinyoma kumbuga igize gute burabukwe tuzabushyira ariko nanone ashobora kuzahusha ejo tukamubona koze ubukwe yambaye nka rya rose yazanye muri arena ikibazo reka ni abajyanama nakubwiye ufite abajyanama babi birapfa uwitwa Rwema hari uwitwa Davide Bayingana muyokeretse urajya gutegura ubukwe bw'abandi gute nawe ubwawe warabuteguye bukamara umunsi umwe bugahita bupfa ubukwe bwa The Ben buri gutegurwa n'abantu bafite amadeception gusa muyobo ku mugore yaramutaye wowe muntu yakugiriye inama yo kubaka urugo utarubatse urugo rwe yafatana none se muntu mushobora kuba inshuti akagira ibyagufasha witangira gusasira bro nagusasira inshuti ze zose ugiye kwitegereza ugiye kureba nge ntabwo tuzo kuvuga umuntu hano so ndabaza ni byinshi aha ngaha kumvishe nyirubwite yivugira ko babarira wumve twerekinda na ibereka mu nsaba icyo mushaka ari impamvu ikomesha The Ben twereke turebe Jesus urugendo rwa The Ben mu muziki uri kubona rugana hefa vugana mu mazi abira akura mu isabune izina ry'Imana ndakubwiza ukuri ko nazongera kwita abaribu angira ngo navuze umuhanzi ubu ngubu ibi ngibi twabyita ikisangwa ibi ngibi biraza kuvuga ngo aha ngaha muze kumbwira abantu mukora itangazamakuru Fatakumavuta amagambo ye ni nk'umara bw'inzoka mu matwi yabo abari kwibasira e cyane so rero ukomeza ibyo kuvuga ngo ntago wakwifuza ntago tuza muri societe idahana no muri iki kibi cyitwa ikibi ikizo cyita cyiza amagambo y'umugabo ni mabi ni amagambo mabi mu mitima y'abantu yasongaga nibasanga hagize ibyaha abiryozwe nibasanga ari amakosa agirwa inama z'abihindure ibingibi bibe kuri Fatakumavuta bibe kuri Godfather n'undi ntabwo wavuga ngo uri umuntu ukunda igihugu ukora ibintu bizima byubaka sosiyete urimbura imitima y'igihugu igihugu ni njye ni wowe reka kunye nyiri uruhande ngo ntiwikwifuza nibasanga hari ibyo yakoze bigize ibyaha bafunge kasiya uwo bita muyoboke yaravuze ati nshobora kuba mbi mfite ikibazo afati ya mbere ajya gushaka uyu mugabo Fatakumavuta ahantu akora ku isibo aramufata imbere ya sebuja aramubaza ni irihe kosa nagukoreye mu musaba imbabazi undekere umuryango aramubwira ati wanyirukanishije nkeka ko wanyirukanishije ku kazantu nakoraga kuri contact unyuze ku mugabo bita Rayon Imanzi niyo mpamvu ntazigera na rimwe nguhagahenge cyangwa nkubabarire nzakuzonga mpaka kuko nkeka ko wanyirukanishije umugabo akwitwa n'inkuba aratakamba ati sinigeze nkwirukanisha wa muntu we undi ati oya hama hamwe nguhane ntabwo uzigera uryama gusinzire kuko waranyirukanishije naribajije ndavuga ngo se gato umuntu agezaho umuntu ukurusha imyaka agezaho kwa approaching aza kugushaka ngo uramubwira ati ndakeka ko wanyirukanishije ukazi niyo mpamvu nzagusebya mpaka for a second so the thing is igitwa dukore space ntabwo tujye kwishimira ntabwo tujye kubyinirira ngo Fatakumavuta arafunzwe cyangwa yahamagajwe tujye gushimira urwego rw'igihugu rudahwema kuba abo rureberera hafi erega buriya ribu ikumira ibyaha bitaraba mudutanze umushi kuko abantu bari barakaye so the thing is ntabwo turi buze gutinda
ndabizi ubu ngubu mugiye ndabazi mugiye kugenda muvuga ati oya murabona DC no igihugu kidafite amategeko ntabwo kiba kikiri igihugu bafunge ubuzire nibasanga ari bigize ibyaha nibasanga ibyo yakoze bitagize ibyaha bamure kuri ariko nibasanga ari mu bigize ibyaha bavufunge kabutindi setu that's the reality tumaze igihe twese turakosa umuvugizi waribu Dr B Thierry Murangira ejo bundi nibwo yavuze ngo izi social media ni icyuma gifite ubuga ahantu habiri twese gishobora kudukata twese gishobora kuduhemukira tukatukisanga twakoze amakosa ariko ntabwo umuntu ashobora kugera aravuga ngo ntabwo azongera kwitaba urwego rw'igihugu ubivugire ku muzindaro wahindutse RTRM ni RTRM hari ya radio yagumuraga abantu ibwira abantu kwica abantu uratinyuka wowe ukagenda ugiye kumvwa n'ibihumbi n'ibihumbi ukavuga ko utazigera wongera kwitaba urwego rw'igihugu urumwene gihugu hanyuma umwana w'umujene w'imyaka 18 uri kugukurikirana hari azarwitaba uri kugumura rubanda genda baguhane abantu imitima yari iremereye reka mbabwire bamushyire muri karantini yo kutegera igikoresho gikoreshwa internet ibyo birashoboka uyu mugabo yazonze abantu bigeraho muyoboke ajya kumushaka amaze kubasubiriramo aravuga ati niki nakora kugira ngo umpe agahenge n'umuryango wanjye undati ibyo byibagirwe kuko nkeka ko wanyirukanishije kuri FM ukoresheje rayo ni manzi nza kuzonga mpaka burite gato no nabize ndi kurota nurese turi mu gihugu aho umwe afite umuntu afite ububasha bwo gufata ubuzima bw'undi akabukaraba reka nkubwire ntabwo nategereza guhamagarwa n'urwego ibi ngibi ndi kubabwira igihe kizagera aho mumenye cyangwa mwumve ubushize abantu barindwi baravuga ngo Godfather ushobora kuba cyangwa biragaragara ko ukoresha urubuga nabi ibintu bya advocacy ukabaza imitima y'abantu birahagije byari bihagije ko ngomba gutega amatwi nkitaba rameki mbere yuko nitaba ribu cyangwa n'inzego z'umutekano nakwitaba na rameki nakwitaba na nopja nakwitaba n'undi uwo ari we wese kugira ngo tugire kominote cyangwa sosiyete nzima kwa hano muri kuri izi platifomu dukoresha umuvugizi uyu mupapa w'imfura cyane ukora akazi mu buryo burenze uko mubitekereza urwego rufite umuvugizi w'umuhanga w'umunyabwenge uzi ibyo akora u Rwanda rurahirwa kuba rufite BTR Murangira nk'umuvugizi wa RIPO uyu mugabo n'umuhanga ufite ubushishozi ukora ibintu mu mucyo yaje hano inshuro zirenze imwe ebyiri atubwira uburyo imbuga nkoranyambaga zikoreshwa so the thing is mbere yuko tugaruka kwa babyeyi nobody special ntabwo bizigera bikora aho social media zizaba intwaro irimbura imitima y'abandi turanyerera nshobora kuyikoresha bikaba nshobora kuhanyura bikaba urabona abantu batangiye ngo urumva ngo ntabwo nakwifuriza umuntu gufungwa nababwiye Godfather nimuvuga ngo ndi anonymous I'm not that anonymous sindi catfish inzego ziranzi
reka nabibasobanure noneho nafashe ibyangombwa byanjye ndabifotora byose ndagiye nabyohereza inzego zirabifite they know me bazi everything about me bashaka tubyumvikane tureke nibyo gibyo narababwiye umunsi nakoze ibigize icyaha cyangwa itegeko nakoze ibigize icyaha ndasaba ribu cyangwa inzego z'umutekano ntimuzanshutinye nk'umuntu uri mu mahanga ikintu cya mbere nabura kurusha ibindi mfite kurusha ibindi ni igihugu n'abantu mfiteho isano nzitaba nk'umuntu utuye Kinyinya cyangwa utuye Kamonyi nze nitabe ndyozwe ibyaha nzakorera ningira ibigize ibyaha nkibasira komunite nkaba ikibazo muri sosiyete muzambaninge ntabwo ngeze nka muzandirire muzareke ndyozwe ibyo nakoze Fatakumavuta nagenda ryozwe ibyo yakoze amagambo ye yari uburozi mu matwi yabo yibasiraga ariko uburyarya bwanyu nta ushobora kubivuga oya ntiteranya aho umugabo aguye unarenzaho utwatsi ku buryo winjira ukagenda nabonye icyo nashobora gukora ntabwo nigeze posting ifoto nimwe sinigeze nkora tweet kuko iyo nkoze tweet hari ukuntu ndaza nkavuga nkazabazwa ibyo navuze aba babye twakiriye ubutumwa inshuro zirenga icumi badukebura byinshi tugahindura uburyo dukoramo ibyo bintu tukagenda twiga bakagenda badukebura nk'urwego ese kuri kubinyura Fatakumavuta yabwiye uyoboke reka mbyivugire noneho usubira inyuma uta uduhe igitekerezo bivuze kuko ntihari ukuntu mujya muza mugafata amagambo niko tubayeho niyo muco wacu urumva oya ibintu bivuga mu mazina yabyo Fatakumavuta yari afite amagambo mabi oya ndimo ndavuga ikiganiro yabugiranye na muyoboke byaramurenze muyoboka musanga ku isibo oya noneho uretse gato kambivuge uretse gato aragenda aramubaza ngo niki nakoze kigusabira imbabazi umpagahenge uretse kumpungeta n'umuryango wanjye ni nyuma y'aya magambo ni birebire ni nyuma y'amagambo ndakubwira kuko nakurikiranye ikintu ku kindi ndashaka nawe wumve ahangaha uyu mugabo yaramugerera umva hano igira ikinyoma kumbuga igize gute burabukwe tuzabushyira ariko nanone ashobora kuzahusha dejo tukamubona koze ubukwe yambaye nka rya rose yazanye muri arena ikibazo reka n'abajyanama nakubwiye ufite abajyanama babi birapfa uwitwa Rwema hari uwitwa Davide Bayingana muyokeretse urajya gutegura ubukwe bw'abandi gute nawe ubwawe warabuteguye bukamara umunsi umwe bugahita bupfa ubukwe bwa DB buri gutegurwa n'abantu bafite amadeception gusa muyoboka umugore yaramutaye wowe muntu yakugiriye inama yo kubaka urugo utarubatse urugo rwe yafatana none so ahangaha ndashaka mwumve aya magambo kwinjira ku muntu so mvuga ko mvuga nabi mvuga ko nkore iki ariko reka nkubwize ukuri tukirenga muyoboke yagiye gushaka kumuvuga ati niki nakora ngo undambike hasi ko maze kuremba aramubwira ati wowe nkeka ko wanyirukanishije kuri Contact FM ukoresheje rayoni manzi ibyo ngibyo byibagirwa sinzi bigera ngushyira hasi nzaguhungeta mpaka nkimara kumva uyu mugabo avuga ko atazongera kwitaba urwego twubaha rudushinzwe naravuze mu ntunguzi z'ubu n'ubwoko bubi niba ntabwo ari nkawe kuko iyo ndebye amagambo uvanye mu kanwa uri kuri media ndeba n'abantu bagiye kuyakonsoma abana bari hariya batazi itegeko icyari cyo bashobora gukora ibyaha batongeye kureba igisure cyari bo bangana bate abazanga kuyitaba kuko bivugiye ku muzindaro urahinduka RTM ibi ngibi ko bivuga ngo ntimushobora kuvuga ngo ufata ku mavuta ibi ngibi narabivuze ubushize mpindurwa igicibwa mba mubi umunsi wo bita ntama ndabisubiramo
yaje hano akavuga ngo umwana w'imyaka 17 araryoshye yaramaze igihe kirekire nari nakiriye umudamu hano aravuga ati ndava kuri platform mumanuye umwana wanjye kuko ntambura besha nimwegeze mu musambanye murabizi iyo nkundura hano ihari kugeraho umuntu yanditse ngo umwana w'imyaka umukobwa w'imyaka 17 araryoshye ribi fata action ngora space ndavuga nti byari bikwiye naje gufata ni nkora nk'ibi ngibi bazankandi ico ngende biryozwe niyo mpamvu hari amategeko n'ibihano bihana uwakoze ibyaha ntabwo turi kamara sindi mwiza mwese mwaraje hano mugira umwana nguri ku ishuri ariko ko imitima yakomerezaga ntabwo iyo mushaka kumenya uko ibayeho nakoze space ndavuga nagende nibasanga ibyo yakoze abiryozo bimuhama bahambira ubuzire kugeza n'uyu munsi abantu baranyijunditse ngo mfite umutima w'ingo nifuje ko bafunga umuntu sinifuje ko bafunga umuntu aje ngo mvuga amagambo ngo mfite amagambo akakaye muhindura ngo ndatukana sintukana muyende muri kuva ku space ya mbere mvugira hejuru byagenze gute biba byagenze gute so the thing is ikirayi iyo kiboze mu bindi ntibagikuremo umufuka w'ibirayi wose urabora Godfather nimbi kirayi kibi muri mu mufuka bazamvanemo bayinjugunye muri puberi nigenza akora nje narabwiye ngo ejo muri naraje hangaha ndavuga nti niki nitungi toroshi niki nkora kibabangamira icyitwa ubuvugizi n'uburyo bukoramo byibasira imiryango y'abantu urarengera ukayikura ibyo utabwo narabihagaritse DM ziruzuye ntimushobora kumva nababwiye ko mbihagaritse kandi narabihagaritse completely ntabwo ngomba kuba ikibazo muri community uyu munsi habayeho kompero bakavuga ati good fazura koresha imbuga nkoranyambaga iyi account nayisiba nkazizibaho kugira ngo mbe umutwaro ku bantu nabivuze kuva ku munota wa mbere hari abantu numvishe bari kumbaza ngo barashaka kumenya background yanjye ndi kubabona hariya hasi bari kubaza abantu ngo Godfather ngo ninde babanyamakuru mwe mwagiye kubaza Godfather uwo ari we mugende mujye mu nzego z'igihugu cyacu barabaranzi nariyanjuje ntabwo nashatse kuba umutwaro baranzi mfite ibikorwa remezo ndazwi nariyanjuje umukuru w'umudugudu aranzi umukuru w'umurenga aranzi mu karere ntuyemo baranzi umbwire ngo uhereze umurenge n'umudugudu mbarizwamo n'isibo rye n'isibo yanjye baranzi ntabwo nihisha muri stage ndemo ngo nyihisha mu nyikorere mu ibyaha oya dusoza Ntavuze mu amahe ijambo gato. Ndaje nguhe ijambo ndavuga dusoza yego kandi kukubona ndaje nguhe ijambo yego kometre. Dusoza. Ntabwo bigiriwe kuri uyu. Uyu munsi nifata ku mavuta ejo yari nkundi neza ejo azaba Godfather ejo bunda azaba undi. Igihugu ni wowe ni njye n'undi wari we wese ntabwo tugomba kukisenyera dukoresheje amagambo arimbwa imitima y'abantu kuko igihugu ni umuvandimwe wawe igihugu ni umuturanyi wawe igihugu ni umunyarwanda ntabwo igihugu ari imisozi bwa mbere mvugira hejuru kuri platform yari fata ku mavuta musaba kunamuka ku muryango wa Medina de Beni hashize imyaka itatu ejo twakoze space turakaye hari byinshi muri yari mudutanze umushi uyu mugabo yaragiye afata telefone ahamagara iwacu mu rugo umunsi namwamaganye mubwira ko yunamuka ku muryango wa Medi yunamuka ku muryango wa Deben bakareka kujya gufotora umuntu arageraho bajya gufotora abantu bagafata bakageraho bafata kamera bakajya kumva y'umubyeyi w'umuntu bakajya kuyitunga kamera
reka nkubwire nuko turi mu gihe kugendera ku mategeko ntabwo wajya kumva ya papa ngo nkureke nawe mu gukurikiza mitima reka kugerageza imitima y'abantu uri kwibaza uriya muntu ureba iriya video ziriho umuntu ureba iriya video bagiye kumva yase kwishinyagurira aya masaha ari mu buhe buzima warangiza ngo ntagurufi cyangwa ngo ufata ku mavuta ngo ni umugabo ngo aho guhe ngo ndarenza aho utwatsi watu wangu idio pipo mwashangu tuwe muli sosie jimeze gulichyo yubu rijari ya kujeza rijari turashimi la ribu kodifadani ndenjera tabugo baza nzuri mzitejera manuke njende ni jozgi njona koze tabu za tejera zango bamgire ngurumfa ngu nzi manura njende ni jozgi njona koze tabu nejula matejeku nibunkundu zansura but I will serve nzagira nsavinge ibijyanye nibyo nakoze bidakwiye hano twakiriye nagerageje nazanye abamisi abana bakorewe bullying igihe kirekire ndabazana no muze mutubwire mwifata gute Miss Doriane Miss Mutesi Jory bose baje twarabazanye bavuga urugendo rw'ibi bintu uyu mupapa umuvugizi wa Libo hano dufite space buri munsi ziri muri highlights zanje nizo zibanza space eshatu umuvugizi wa Libo akebura abwira abantu ibigize ibyaha kuko uyu mutipe yaremereje imitima ya benshi ejo bundi yibasiye uyu nopuca muri kureba hano aragenda azane impapuro amanika hariya ngo nigisambo ngo radio yaraniwe kwishura Rusizi iyo radio uruguhindanya ni radio itanga makuru mu karere ka Rusizi wowe udashobora no kwafodinga ibaza umuntu gufata radio yishura imisoro yishura iminara akora ibintu warangiza ugafata radio hano kayizana bansanze kuri TikTok hano arindi mugenzi we wafashe telefone umunsi navuze ko ibyo bari gukora bidakwiye bafashe telefone tweeting irahari aragenda afata telefone ajya guhamagara iwacu mu rugo sintumbaza uko yabigenje baragenda barakura ntabwo ngiye nihisha abantu mubona nkoresha kudufata n'umutekerezo ngiye kundi anonymous ahamagara petit frère aramuhamagara abatera ubwoba arangije uwo fata ku mavuta araza no yandika bimaze imyaka ibiri yandika kuri Twitter aravuga ngo Godfather wavuye muri Congo gasita iyo bashaka gusenya umuntu baramanza bakamwambura ubumuntu n'ubwene gihugu bakamugira umunyamahanga Godfather wavuye muri Congo ukagera Rwanda ukajya Uganda ukagenda usebye igihugu I'm coming for you nuko tweet yavugaga arangije aragenda ashyira ifoto y'undi muntu ntazi bari bamubwiye ko ari njyewe yanyibeshyeho muzagende murebe iyo foto ntabwo hano mufite ubudahangarwa burenze za helikopter za kajugujugu imbunda zikomeye zari zikingirije cyangwa zitemera ko abantu binjira mu gihugu kandi bakacinjiramo bakagifata muri kibeshya ntabwo turi mu bihe byashize hari umurongo ntarengwa nta muntu ufite ububasha bwo kuwurenga umunsi wawurenze bazagukanda ijisho ntabwo rende buze hano ngo rumva ngo bamuganirize niba sanga hari ibigize ibyaha yakoze bafunga ubuzire ibingibi nimba nanjye nabikoze bakantwara muzabivuge nk'uko ndi kubivuga bigaciza amanga Godfather ni inkora ibisa n'ibyo bari gukora nabo bikampa manzamanuka nanjye ngende bakurikire umuryango nyarwanda usigare ufite guhumeka nabonye mwana nyibasiye ngo naravuze wowe uraza ngo kavuga ngo umwana ngo igihe ibyago Rwanda rwagize ni ginda mutse cyo yavutse warangiza ukamugaburira umuntu ngo amurye na umuntu yazano yavuga ngo ya ngo warengereye muri cyo gukomeretsa imitima y'abantu so metre abi fata ijambo yeah urakoze cyane Godfather ndashimira n'abari hano kandi urwego rwa Ribu rwakoze neza cyane kuko habayeho ama warning menshi kandi ntekereza yuko warnings zifite abantu benshi bakoresha social media rero tugarutse kuri case ya Fatakumavuta urumva ni case
izamugora cyane kuko arimo ibyo twita recidivisme. Recidivisme ni ugusubiramo icyaha.